ariko si mwe mwirirwa mutubwira hano ko imbere y'Imana twese turi kimwe tungana. Si imbere y'Imana turasumbana, hari usumba undi. Kuki haboneka uza abwira abantu ati yewe ati jye nagize ntya mu gitondo numva ijwi kandi ndamenya ngo niryo, atarambwira ngo Imana ibonekera wowe gusa, kubera iki kitabonekera n'abandi? Ariko kandi iyo ikubonekeye ikubonekera ngo ugende ubikoreshe kwica abantu cyangwa kubeshya abantu bambura ibyabo. Yanakubonekeye rwose, I would be interested. Message nziza yaguhaye tugirira neza twese, iyo si wayanga ninde? Ariko ubonekerwa ujye kuroha abantu gusa. Urabizi burya ngira ngo mugomba kuba muzi itandukaniro ry'ubukene n'ubutindi. Mushobora kuba mutabizi. Ubukene ni ukuba udafite ibintu biri basic, ibintu ukeneye, ariko ibyo ukabyemera uko bimeze, ugashaka uko bivamo, ukaba ushakisha uko bivamo. Ariko ubutindi ni ukuba ubirimo ukabigeramo n'umutima mubi, wabaye umutindi, n'ubwo bukene ntuzabuvamo iyo umutindi. Ariko rero abatindi n'abakire baba abatindi, murabizi. Reka njye mu mateka na politike n'ibindi bivanye, kuko yewe umurimo wanjye ntabwo ari ukwigisha ivanjiri cyangwa iki, nubwo ntacyo mfa nabyo, ariko si byo nshinzwe, hari ababishinzwe. Ariko ubu ni umwanya wo kuganira, reka tuganire. Mu mateka y'abantu, societies, hari ibintu byinshi. Hariho idini, imyemerere, kwemera mu madini. Hari no kwemera gusa, ni uburyo bwa organization. Idini, politiki niyo nshinzwe. Hari na culture, umuco w'abantu. Idini, politiki n'umuco w'abantu. Buri kimwe gifite umwihariko wacyo n'icyo gitanga, ndetse ahenshi ntabwo ibintu biba byuzuye iyo ibyo navuze uko ari bitatu bidahujwe. Iyo udafashe imyemerere y'idini, gufata imyemerere ya politiki, gushyiramo imyemerere y'umuco, iyo utabihuje hari ikibuzemo. Ushobora no kutabihuza wenda, ariko ukagera aho ugera, ariko ntugera hafi n'100%, bishobora kuba hasi. Bigomba guhura rero. Idini dutanze n'urugero rw'u Rwanda, ibyo byombi ko ari bitatu
bifite uko byongeye biratwubaka, yubaka u Rwanda rwasenyutse hafi kuzimira, kugira ngo u Rwanda rugaruke rubeho, tube tugeze aho tugeze ubu. Ni ibyo bintu bitatu twafatanije kugira ngo aho tugeze niba ari heza, uko twabifatanyije ubu byari byiza. Iyo tutabifatanya neza ntabwo tuba tugeze aho tugeze. Idini yigisha abantu, yigisha umuco mwiza, idini ubundi iyo idini rikurikijwe neza, rikoreshejwe neza, rikwiye kuba ritanga cyangwa rigira cyangwa riha abantu moral authority, rigira moral authority ku buryo ibintu bijyanye na morals idini ryafasha, idini rirafasha. The spiritual part, the spiritual aspect irafasha, ndetse no muri stability y'abantu, umuntu cyangwa society. Politics gatanga uburyo, amategeko, polisi, bigafasha byubakira, byongera hahandi kuri moral authority, ku buryo noneho abantu bagira ikibarinda mu mutekano bakwiye kuba bafite. The spiritual, the politics, biruzuzanya pe, ku buryo hanyuma rero umuco wacu nawe usanzwe, ndetse navuga ko ngiye kuvuga ngo waje mbere y'idini, idini mvuga ubwo ni irishya nyine, kuko ibi byinshi twigisha ntabwo byari bisanzwe mu muco wacu. Hari hasanzwemo ibindi bisa nabyo, ariko ntabwo ndi bubitindeho kuko ni debate ndende. Hari ibyabaye bitubwira ko ibyo twasengaga, ibyo twumvaga, uko twabikoraga, ibyo ni iby'abantu bafite ikibazo mu miterere y'amajyambere. Turabyemera, biriya bindi tubemera bunguri, rwose nta mpaka mbifiteho, nta n'iyo ndi butere, ndivugira gusa. Ariko genda ndashaka kuvuga kwemera n'umuco na politiki, ndavuga uko mbitekereza. Ariko hari undi muco, indi aspect y'umuco. Umuco usibye ku bijyana n'idini, wageragamo nyine kirazira. Kirazira iyo ngiyo irenze idini. Idini ryariho ubwo cyangwa iryaje nyuma. Kirazira, harimo kirazira. Kirazira ijyana na the moral aspect, moral mibereho abantu bashaka kubaho bibabereye,
ukuntu batandukanye. Twebwe nk'u Rwanda rero dufite, ubundi hari ibihugu bindi murabizi bigira politiki n'idini biravanze. Hari ibihugu bimeze gutyo bivanze, idini rikaba na politiki bikavanga, ndetse hakabamo n'ibindi bishingira ku muco n'idini bikaba ari ikintu kimwe. Ibyo murabizi, sinirwa mvuga amazina, murabizi muri Aziya, murabizi n'ahandi muri Amerika cyangwa y'Amajyepfo n'ahandi, bikavanga cyane cyane, ariko muri Aziya aho idini rivanga n'umuco ndetse rikagira influence kuri politiki. Ariko twa hano mu Rwanda uko mbizi bifite uko byuzuzanya ariko bifite uko bitandukanye. Politiki n'idini biruzuzanya ariko si bimwe, ntibyinjiranyamo cyane buryo. Niyo mpamvu secular states zitanga izo freedoms zo kubivanga cyangwa kubitandukanya. It's not a question of the extent aho bigera bivangwa cyangwa aho bigera bitandukana. Ndashaka gushingira kuri ibi nkababwira ko tutitonze ngo tumenye urwo ruvange rw'ibyo bintu byiza ubundi, cyangwa se bikwiye kuba biduha ibintu byiza, twisanga mu kibazo cyangwa se tuzisanga mu kibazo. Ibintu byabaye byose byaterewe hejuru gusa bikajya, ntihagire umurongo dukurikiza, ntihagire imyumvire itugarura, itubwira ngo ariko twakabije, twarengeje igipimo mu byo twakoraga. Burya no muri politiki, aya mateka yacu navugaga, abantu bagiye muri politiki barenze igipimo, niho habaye extremism yavuyemo ibibazo twagize. Ni ukurenza igipimo, ni kujyaho politiki ikaba anything icyo ari cyo cyose, ntibe politiki ifite umurongo igenderaho ubereye abantu. N'idini uritwaye ukarenza igipimo, kwemera ukarenza igipimo, urajya mu kibazo byanze bikunze. Ndetse n'umuco uwugundiriye cyane ukavuga ko nta gice cy'umuco kigomba guhinduka, urajya mu kibazo. Byombi ko ari bitatu, buri kimwe cyagutera ikibazo, ndetse ubihuje uko ari bitatu mu buryo butagira aho bigarukira, biragutera ikibazo byanze bikunze. Bigenda bite rero? Reka njyewe mbagire n'inama, nkunda koroshya ibintu, ubundi hari ubwo twikomereza ibintu. Ibi byose mvuga, kwaba gushima, kwaba politiki,
haba umuco haba iki, keep it simple, simple, ubyoroshye, byoroshye birakubera byiza, birakorohera, bigukorere neza, ugera aho ushaka. Ariko nubikomeza ukabizanamo ibintu na politike nuko, keep it simple. Politics, keeping it simple, ni ukuvuga ngo ariko ikigirira neza umuturage ni ikihe? Simple, it's simple. Muha amazi, arashaka amazi. Muhe isuka yihingire, muhe butaka, muhe isoko uzagurishamo ibye. Keep it simple. Mbere yo kumutwara ku kwezi cyangwa ku yindi nyenyeri, banza ureke, keep it simple, banza umuhe ibyo, hanyuma nabibona aragera ahandi hose ashaka. First, keep it simple. Icyo ari cyo cyose, ariko uyoborwe n'umutima muzima. Ugomba kugira umutima muzima. Urabizi, burya ngira ngo mugomba kuba muzi itandukaniro ry'ubukene n'ubutindi. Mushobora kuba mutabizi. Ubukene ni ukuba udafite ibintu biri basic, ibintu ukeneye, ariko ibyo ukabyemera uko bimeze, ugashaka uko bivamo, ukaba ushakisha uko bivamo. Ariko ubutindi ni ukuba ubirimo ukabigeramo n'umutima mubi, wabaye umutindi. N'ubwo bukene ntuzabuvamo iyo umutindi. Ariko rero abatindi n'abakire baba abatindi, murabizi pe. Umukire aba umutindi, ni ukuvuga ngo bwa bukire ntacyo bunamumariye. Mu mico yacu rero iteka, mu byo dukora ibyo ari byo byose, tujye twirinda ubutindi, uburiganya. Waba umukire waba umukene, irinde ubutindi n'uburiganya. Reka ngere, mugomba kuba mubitegereje kandi ndabizi. Reka ngere ku ikintu nacyo mu byo nshaka kuganira namwe kingenza. Ibintu biheruka muri iyi minsi ishize, mwarabibonye, biri mu social media, biri ahantu hose, biri mu kibi, bijyanye no gufunga insengero, byaragiye bijya hanze, biba nk'icyateye u Rwanda. Nuzi hari ubwo muribuka igihe twigeze kugira mu Kinyarwanda babyita locust, inzige, byari byanyibanye. Inzige zigatera u Rwanda, abantu tugashakisha uko turwana n'inzige, birangiza imyaka. Ibyo nabo byarazamutse, biba nk'aho
u Rwanda rwatewe n'inzige kubera iki? Ariko ibyo byose mvuga hari ibice bitatu mbibaraho mbere y'uko nkomeza kubisobanura. Igice cya mbere ni aho byaturutse, ni ababirimo, abo byakomotseho. Aba kabiri ni ababiyobotse babijyamo. Aba gatatu ndetse hari n'aba kane, ariko aba gatatu ni ababirebereye gusa, barabireba, wenda bo ntibabirimo, barabirebera biba, ntihagira n'ugira icyo abivugaho, bikomeza bityo. Kuki umuntu atagira icyo abivugaho uwo ari we wese, ngo abaze ashyireho agira ikibazo? Abakane rero ni ba bandi nigeze kuvuga bari muri politiki nkanjye, abayobozi b'igihugu muri politiki, bareba polisi, bareba buri kintu cyose. Ibintu nk'ibi bibaho bikakubana kugera kuri ruriya rwego urihe. Ibiyobora ni ibiki? Uyobora ibiki? Uyobora abantu cyangwa n'izina wikoreye gusa ugendana ridafite icyo rivuze? Ndashaka kujya ncamake, ariko kandi ibi byigeze kuba n'ikindi gihe, abantu turabiganira, ndetse bisa nkaho bigiye gushyirwa mu buryo. Byarangiriye ngira ngo aho twabiganiriye cyangwa n'ibyo twemeje bikwiye gukorwa, byarangiriye aho, ntawabikurikiranye. Byakozweho gato bigira bitya, birangije abayobozi turiryamira, turisinzirira twese. Ubwo kandi abayobozi mvuga ntabwo ari abayobozi ba politiki gusa, ndavuga n'abayobozi bo mu madini cyangwa mu yindi myemerere, nabo muri hano. No kuri mwe, no ku bayobozi muri leta n'ahandi, ntabwo byari bikwiye kuba biba gusa bitagira ikibigarura mu buryo mwicaye aho ngaho. Ntabwo ari byo. Icyo mvuga rero ni iki, kandi tujya tubiganira tukabivuga bigahita, mu mvugo abantu bahita, bigashira. Nimumbwire ukuntu buri wese aho azajya ashakira, buri wese, ubwo ndavuga buri wese, ariko ntabwo ari abantu bake, azajya avuga ati ariko murabizi, ati nakennye, ariko hari uburyo umuntu ashobora gukora amafaranga butanavunnye. Ni ubuheze, bakicara ari babiri, mukagura iminota, ariko reka dushyireho idini, turyite uko dushaka. Wowe uzajya wakira amaturo, jyewe nzajya nigisha,
ati ibyo gusa, bagatangira bakazerera mu bantu, bagatangira bavuga, ndetse bakabisiga ko byanaherewe umugisha, kubera waje bageze batya barabonekerwa, umuntu arababwira ati hari uburyo bwo gukora amafaranga, ibyo nabyo bikitirirwa kubonekerwa, bikajyaho abandi babyumvise cyangwa n'abandi babikeneye nabo bakabikora, n'abandi bakabikora, n'undi akabikora. Ibi mvuga murabizi ko biriho, ko byabayeho, ntabwo ari byo mpimbye. Njye mushatse nanababwira n'amazina, nabwo nti kanaka wa kanaka cyangwa nyirakanaka, bimeze gutya. Bakajya mu gikari cyangwa agashandashandika, ashyiraho igisharagati, abantu bakajya baza, ibyo bakora simbizi. Abandi hari byose birimo wenda ku inyungu z'amafaranga, ariko hari n'ibindi udashobora no kumva niba binarimo n'inyungu z'amafaranga, ariko bikorwa ukuntu. Uzi kubwira abantu, ukajya mu bantu ukababwira ngo murabizi, nimuze mujye mu nyoboke, narabonekewe nabwo ko bizagenda bitya, mujye mwurira ibiti, mujye mu mashami yabyo, kubera ko igihe wazamutse ubwo buri hafi n'Imana, ubwo wazamutse wagiye ntabyo mpimba, ndavuga ibiriho, ibibarimo mwebwe mwari mukwiye kuba muzi cyangwa murwanya. Abandi bagashora abantu mu buvumiro, caves, bavuga ngo mugende, nimugera iyo ngiyo kure wumva umwuka utangiye guhera, ubwo nyine waswicinze mu wundi mwuka. Bityo bigakorerwa abantu amagana, ibihumbi hirya no hino mu gihugu cyanyu muyoboye mwebwe, baba b'amadini, baba abo muri leta. Abandi ibyo ntarumva, kandi koko niho navugiraga ko bya bindi bihuzwa. Abandi ngo hari abandi bafite ibintu bigisha abantu, babwira ngo ni uguca akarande. Ni ukuvuga ngo ni ugutandukanya imiryango, ugatandukanya abana n'umuryango, bagatandukanya rimwe na rimwe umugabo n'umugore. Ibyo byabaye hehe? Usibye ko niba hari n'ahandi byabaye, hano mubyemerera igihugu. Ubu tuzasubiraga na hahandi navugaga, extremism y'ikintu icyo ari cyo cyose itera ikibazo. Tuzasubira hahandi, hongere babwire abantu batabaze, abantu barebare nibo begereye Imana kurusha.
twebwe bagufi ubu dufite ikibazo ubu ni ukuvuga ngo batureba gutya bakumva ko dukwiriye gupfa ko byabaye se kitabigarura ni iki muri aho mwemera ibintu nk'ibi mutekereza mutyo kitabigarura ni iki mwaje gushimira ibi ngibi mufite se mwaje gushimira iyo mico mwemereka bajyamo abantu bose bagahinduka ariko se ko nzi ko abantu twese Imana nyine yaduhaye n'ubwonko dutekereza erega yabuguhaye ngo nugira ikintu umuntu kubwira ikintu kibi cyangwa guha ikintu kibi uvuga uti ubanza ubaze koresha ubwonko unabaze uvuga utari ku iki ibimubwira ni ibiki bimfitiye inyungu ki cyangwa bigufitiye inyungu ki ariko ntabwo ari kugutamika ikintu cyose ukamira byashoboka bituma abantu bazima abantu banyuze mu bintu nk'ibyo mwanyuzemo abantu twanyuze mu bintu nk'ibyo twanyuzemo how do we entertain such a nonsense ubu turi abantu bari aho ene sikama ene thug ene araza akadutwara mu byo yapanze atekereza tukamukurikira koko akababaro kanyu ntacyo kabamariye akababaro k'amateka ntacyo kabamariye wakwemera wahora uri uwo gushukwa gukoreshwa amarorerwa gusa wowe ugakurikira ntubaza ntuvuga utari ko ni ibiki ntunabigereranya n'ibyo wanyuzemo n'ibyo abawe banyuzemo n'ibyo abawe watakaje ngo uvuge uti u Rwanda ntabwo kuko twavuze ibyiza by'u Rwanda rugeraho n'iki nibyo rwose turabyishimiye nyine kandi tukwiye kugera no ku byinshi byiza ariko se duceceke ku bizaturimbura ibizarimbura n'ibyo biza turiho tugeraho mu biceceke nta bikiti abantu b'amabandi bazi babayobore babatware erega ibi navuga bimaze kuvuga natangagaho ingero hari abatakaje ubuzima muri byo hari abantu bapfa hari abantu bagwa muri ubwo buvumo hari abantu bagwa mu kubabwira ngo iyo yari afite indwara ntiyivuze uwo ngo azamuvura yabanje akivura se nawe kwaba arwaye ahubwo ukabyemera ifuru comes to you and tells you mfite ububasha nahawe n'Imana ndagukiza wabanje ukikiza wowe umerewe neza ujya gukora ibyo ngibyo how do you accept this nonsense you Rwandans honestly how do you entertain this rubbish how mwebwe bicaye hano mwebwe abayobozi how do you entertain it maze rero ubanza amateka yacu yaradusizemo imvune tutanazi tutumva ubanza tugomba kuba dufite depression hari muri society cyangwa ikituma abantu nabyo niba ari ikibazo tuzashakira umuti you
can't be there to accept everything and anything. You must question. You must say why, what, how. You good people of this God, we want to pray here every day. How do you disappoint God by just behaving like this? This is what you need to correct first. Ubwo rero iyo mbona kuri social media ukabona byanditse ngo ngo ibintu ngo bavuta abantu babiri leta itangiye gufunga ngo za church hagira umubaza atari ko ngo kengo nibyo ngo ntabwo zikwiye kuba ziriho ngo ariko ukuntu bazifunga buvuga iki? Honestly, what it's no longer what, now it has become how ukuntu bagomba kubabembereza mu Giswahili kubembereza. You oh my God. Maze ibi ntibigira ikitangaza, ntibigira umukene, ntibigira umukire, ntibigira utagiye mu ishuri, ntibigira uwaminuje, bose baragenda mwese mukaba kimwe. Ubwo se twarozwe kungana iki? Twarozwe kungana iki? Ariko si mwe mwirirwa mutubwira hano ko imbere y'Imana twese turi kimwe tungana. Si imbere y'Imana turasumbana. Hari usumba undi? Kuki haboneka uza abwira abantu ati yewe ati jye nagize ntya mu gitondo numva ijwi kandi ndamenya ngo niryo, atarambwira ngo Imana ibonekera wowe gusa kubera iki kitabonekera n'abandi. Ariko kandi iyo ikubonekeye ikubonekera ngo ugende ubikoreshe kwica abantu cyangwa kubeshya abantu bambura ibyabo. Yanakubonekeye rwose I would be interested message nziza yaguhaye tugirira neza twese, iyo so wayanga ninde? Ariko ubonekerwa ujye kuroha abantu gusa, ubonekerwa ubabwira ko badakwiriye kurya, ubonekerwa ko badakwiriye kugira gutya, ubonekerwa ko badakwiye kwivuza, ubonekerwa ubabwira ngo ukavuga ngo watumwe nande, watumye ibyo ngibyo ninde? Usibye n'Imana n'umuntu muzima ko atabituma ngo bajye kubikora. Umuntu muzima ntiyatuma undi ngo ajye gukora ibintu nk'ibyo. Noneho washyizeho wongereho ko watumwe n'Imana. Ikindi rero kivamo confusion ihari, abantu bagatinya guhakanya umuntu ukora ibintu bibi nk'ibyo cyangwa utanga ubutumwa butari bwo, kubera ko yishyiramo ngo mbikoze naba mpakanyije Imana kuko byakozwe mu izina ry'Imana, so nabihakanyane. No, but the first thing you must understand ko bitakozwe mu izina ry'Imana, byakozwe a fool, just a fool, a criminal actually. If you are a criminal, if you are a fool, you can't
act in the name of the powers that we want to believe in. You can't. So hari ababikora rero, ababijyamo bakabikora, hari ababikurikira, then hari natwe twese tutabirimo tutabikurikira, ariko twiteguye kwirebera hirya ngo bibe bikomeze bibe. Ubwo se wowe urabikira, nawe uri kimwe n'ababandika. Iyo warebye hirya ngo bibe, uvuga uti ni ukuvuga kwanza ko ubona ko atari byo, ariko bigasa nkaho nta ntege ufite zo kubihakanya ngo uvuge ngo ntabwo bikwiriye kuba. Bikwiriye kuba, turabizi, hari mu buryo bw'amadini, hari mu buryo bwa politiki, hari mu buryo bw'umuco, turabizi byose, turabizi, tuzi bikwiriye kuba bikorwa mu bantu. Kuki atari byo dukurikiza? Abantu barihisha inyuma Imana gukora amarorerwa, mukabihorera. Ubu mwatanze impression nk'aho mu Rwanda, u Rwanda rwahagurutse rurwanya kwemera, rurwanya amadini, rurwanya ibintu ubona biba byandikwa. Ariko niba munabikora mwibwira ngo hariho mutera ubwoba, hariho mugira intimidation, wapi kabisa. Ibyo murabizi kandi mucishe make, mucishe make, mukora ibintu bizima bizwi, abantu bazima bakora, igihugu gishaka kwiyubaka gikora, society nyarwanda ntabwo mwayihindura ikintu mujyaho mugatobanga mukagaragura. Twagaraguwe bihagije, nta kundi kugaragurwa dushaka. Abanyarwanda baragaraguwe bihagije. Ibiba ahandi mu bindi bihugu bisa n'ibyo cyangwa biri hanyuma y'ibyo, ibyo birabareba, ntimuzabinzaneho ntabyo. Ba nyiri ibyo ngibyo mubibarekere. Murumva? Ibyo ntabwo, niba mushaka guhangana muri ibyo, mube mwiteguye, ariko njye nditeguye. Aba bantu birirwa nanjye mu nshingano Imana yampaye, nanjye iri ku ruhande rwanjye, nanjye ndabizi. Niyo mpamvu ya ndirimbo ndandambara ndandambara dutera ubwoba, cyane cyane ibi ngibi rero ngo bagira batya bagasakuza ngo bazi ngo abantu bo hanze ngo baravuga ngo u Rwanda barushyira ku rutonde rw'ibimeze. Aho tugeze hasi, hari ubwo twigeze bitaba bihari, twabanye nabyo, tuzabana nabyo. Abadashaka ko tuva muri ariya mateka badushyizemo na mbere hose ngo dutere imbere, barahari, turabazi, tubana nabo. Ariko tubihanagure vuba na bwangu. Niyo mpamvu rero kugerageza gufasha ntibikemura ikibazo cyose. Kugerageza gufasha
ibintu byose bigira uburyo binyuramo. Ushaka gushinga idini rijyanye n'ukuntu wowe sinzi ukuntu uteye igitangaza, ariko n'ibyo ushaka gukora, ariko kugira ngo ubikore ukwiriye kubanza ukabyemererwa. Hari ibintu umuntu areba. Hari n'abandi bavuze, nabwo mbona bifitemo confusion, bakandika ngo kuyobora idini cyangwa ngo ugomba kuba ufite diporome cyangwa imeze iki. aba bafite za diporome nabo barimo abakora nk'ibyo, ntaho bihuriye na diporome. Ni imiterere ubwayo ku buryo bwose bw'ikintu uvuga ushaka kubaka. Niba ari idini ushaka kubaka, ibiyuzuza bijyanye n'ibyemewe muri sosiyete cyangwa amategeko ayigenga, birumvikana. Ariko kujyaho umuntu wese ashakiye kandi niba wanabikoraga, reka tuvuge iyo wemera rwose uburenganzira bwawe, nta n'uwaza kuza kukubaza impamvu wemera cyangwa icyo wemera. Ariko ibikorwa ibyo ari byo byose byaba bishingiye ku byo wemera cyangwa iki, bigira ingaruka ku bandi bantu. Izo ngaruka iyo atari nziza, aho ngaho hari akabazo. Niyo mpamvu rero ako kabazo gakemurwa nuko ubanza ukuzuza ibyangombwa bivuga ngo ugiye gukora ibi n'ibi. Aho kwigisha gusenya, kugira ngo ibyo ushaka byose, ntabwo bishoboka, ntabwo twabikwemerera. Ni ushaka no gushinga idini riguha amafaranga, kubera ko ushaka amafaranga, nibyo navugaga mu nteko ubushize, abantu bazabyiga neza, turebe niba nta yindi denge irimo, ukuntu tuyagabana. Ugomba kwishyura, hari amategeko ariho y'ibijyanye n'umutungo winjiza, incomes n'iki, ahubwo abantu bazabisuzuma. Niba ibyo wigisha ari bizima, ibyo wabinyuzemo, ariko ubikoresha ku mutungo wawe bwite ushaka gukira unyuze muri iyo nzira, ibizima twabyihorera, ariko iby'amafaranga nabyo tukabisuzuma, tugashaka uko byagenda. Ntabwo ikibabaje kindi, ariko ibyo nabyo ni ibintu birebire sindi bubitindeho. Ibi mureba by'aya madini ameze atyo ari aha, akora ibintu mu bikaragira, akenshi yigisha buri kintu cyose, nta kizima nta kibi, nta bimwe. Njye kubera rwa ruhande rwanjye rwa politiki, kwanza njya mbona byinshi bimwe bituruka hanze. Nakwibuka ko hanze hariyo n'abantu batifuza ko mwebwe Abanyarwanda, Abanyafurika
mwazazamuka mukagera aho bageze, bahora babacomekamo ibyo bintu, kandi bazi ko mubiyoboka vuba na bwangu, bazajya bahora babibe. Nuko mujyaho ndetse babashyiremo n'amacakubiri, muryane, murwane na leta, murwane hagati yanyu. Nuko ubwo in the end ikivamo, mwebwe muri ba bandi twaza tuvuga ibyo gushima byabaye gushima Imana, ariko hari abashaka ko dushima abantu. Buriya hari uko ku isi uko isigaye iteye na politiki yayo, hari Imana, hari abantu bamwe bandi bari aha hagati bayegereye bumvikana nayo, hasi hari batwebwe hari batwebwe tuzadushimira abo tukazajya kugera ku Mana byatinze. Mbabwira niko bimeze. Aba rero bumva ko bo begereye Imana tugomba kubanyuramo kugira ngo tugere ku Mana, bafite inyungu mu gukomeza hariya hasi, ngo bariho uguma, bariho ukomeza ube, bajye bakugoboka ubashime, hanyuma ndetse ubanyuremo ubashima kugira ngo ugere ku Mana. Ubwo nabishyize mu language ya politiki, ko nababwiye ko hariho akazi Imana yanshinze. So ibyo mujye mubirebamo ukuboko guturuka ahantu, urabibona mu Rwanda, ukabibona ahandi, ukabibona abantu bagatwara abantu ku musozi cyangwa mu kabande ahantu, bakabamaza iminsi erega bagapfa. Ntabwo murabyumva abantu bapfa batwaye ahantu gusa kubera ibyo bintu bimeze bityo, bakarinda bapfa benshi, bagapfa umunsi umwe bose bagapfa. Ndibuka kera ahantu twagiye tuba hirya no hino muri twe, ahantu hajyaga haba ibintu nk'ibyo biba muri Afurika nyirango gusa. Hari igihe kera ndabyibuka, indwara ya AIDS ikimara kumenyekana, ariko iri aho yica abantu, abandi bayirwara bagira bate, haboneka abantu nk'abo hirya no hino. Ariko nibuka umwe rwose atwaye abantu ahantu benshi, ariko mu bihumbi, ababwira ko afite umuti wayo. Barahurura, uzi umuti yabahaga? Igitaka. Yacukuye umusozi bakajya batiyura ibitaka, bakarundaho, buri wese bakajya ku murongo bafite ikiyiko. Buri wese akarya kuri igitaka, mbese Imana yamurangiye ahantu hari igitaka gikiza iyo ndwara. Abantu bajya ku murongo ibihumbi. Ibyo mvuga bamwe barabizi. Muracyari muri ibyo? Abantu bazajya baduhamagara badutoza umurongo, ejo bundi covid nigaruka baturisha ibitaka, baradukiza covid. Ariko biturutse ko uwo muntu afite powers, afite ubushobozi yahawe n'Umwuka Wera. Koko ndabasabye rero
kandi ndabashimiye ko mwanteze amatwi umwanya muremure, ariko tujye dushimira dukorera n'ibyo dushimira, ntabwo gushimira ubwabyo bifite icyo biduha na busa. Utashimiye imbaraga washyize mu gukorera ibyo ushimira, nta hantu bafite powers zo kumva ibibazo ukundi ntazi, ngewe bindenze wenda, nta hantu bamwe bagenewe kubona ibyo bifuza batabikoreye, abandi bagomba kunyura mu bandi kugira ngo babigereho, ntabwo ari byo. Rero ibintu tubyoroshye, let's keep it simple. Tubyoroshye, ibyo dukwiye dukora turabizi, ibyo dukwiye kubahiriza turabizi, hanyuma ibisigaye ntawe gutangira wishima, ushima, ushimira n'ibindi. Uwarekera aha tukazahura ubutaha nabwo tukazagaruka gushimira ibyo twagezeho duhindura ubuzima bw'Abanyarwanda n'ubwacu, kandi mu buryo bukwiriye tuzi. Murakoze cyane.